navuga yuko icyo cya mbere ntago cyagenze neza kuri ekipi yanjye batinze kwinjira mu mukino hakiri kare kuko wabonye ko igitego cya mbere kingiye cyamukura kingiye ku munota wa gatatu nimba ntibe cyangwa wa kane nuvuga yuko ekipi yanjye azi yuko yatinze kwinjira mu mukino ni manque de concentration itabaye nziza ku cyangwa se na ishofuma yabo bayikoze hanyuma baza gukonja niko navuga kubera yuko babonye ko igitego kingiye kare ariko igice cya kabiri navuga ko twakinye neza nubwo twabuze amahirwe yo gutsinda habaye icyo bita chance twabonye amahirwe abiri cyangwa atatu yo gutsinda navuga yuko tactiquement deuxième mi-temps twakinye neza ariko igice cya mbere niko cyagenze nabi ariko no guhozaho muzi ko maze icyumweru kimwe muri ekipi kuva yuko hari ikintu ndi gushyiramo kugira ngo ikipe izakine neza kurushaho ahubwo urakivuze ni uko nabye ko bakora pressing ku muntu ufite l'opportunité de ball cyangwa se ku muntu ufite umupira aho kubereka ngo bakine niyo mpamvu wabonye ko habaye changement nabye yuko bakora pressing bakaba determine cyane kurusha mukura kuko mukura turabizi usibye ko bitaduhira ariko deuxième mi-temps bararashe nicyo nababwiye kugira ngo turebe ko twabonye igitu kandi n'amahirwe twayabonye usibye ko tutagize amahirwe yo kugira ngo tukonkretize amahirwe twabonye cyangwa se chance twagize muri football nibyo byuvuze nibyo kuko tactiquement habayeho icyo bita indiscipline tactique kuko Karuta ntabwo yubahirije ibyo twamubwiye ni ukuvuga ko ikuruwariye ntabwo yayifunze nubushaka ko njya muri discours twamubwiye ni ukuvuga yuko twamukuyemo dukurikije ibyo twamubwiye ibyo twamutumye ntabwo yabyubahirije niyo mpamvu rero wabonye yuko tumukuramo vuba vuba Eric rero yagize imvune kandi ya mvune hari yigeze kuyigira ubu ni nkaho yagarutse ariko numva n'uwamusimbuye akiye neza kubera ko tutangisha igitego cya kabiri numva rero hari ibyo uriya rero kuvamo kwa Karuta nuko atubahirije ibyo twamutumye niyo nabivuze Romario yayumbaje nabivuze habuzemo icyo bita kwinjira mu kintu hakiri kare ndakeka yuko hari icyo bita hari na essai de confiance bari bafite kubera ko batsinze Gasogi none bakazi ko namukura tushobora kuyitsinda facilement match ni match ariko kandi match ntago zisa ni ukuvuga yuko biraye ariko igice cya kabiri bakwaza babwira ngo turebe ko tuhagaruka mu mukino ni ukuvuga yuko icyo cya kabiri cyabaye kibi cyane kuri twebwe byatse kuvuga ko n'ibintu tuzajya gukosora tukareba ko abakinnyi bacu bazabinjira mu mukino hakiri kare niyo concentration ikagumaho dès le début du match kugeza la fin